Akaniha amafaranga y'ishuri. Ariko se mama, urumva ndi bubigenze ute? Ndimo ndaguhamagara ngo hamagara so, nawe namuhamagara ngo hamagara nyoko. Ubwo urumva koko ndi bubigenze ute? Mwese ubwo amakimbirane yanyu koko ni njyewe wayagizemo uruhare? Mwagiye mumenya yuko nanjye ndi umwana nk'abandi. Kandi ubu ngubu ndimo ndakumva, ngaho ujye unyumvira. Kandi ubu ngubu amasomo araje arangire, nahana amanota mabi ngo ndi umuswa, ngo ndi igicucu, ntacyo maze. Ariko da mwana, nakoze gutandukana n'ubundi nta mpamvu y'uko nari gukomeza kujya mbabona mwese mukurana amenyo. Naruka nta na mata ye, n'ubundi umwe muri mwebwe yari buzapfe yishwe n'undi. Mama, nawe urabizi, papa ndamuhamagara mubwire ngo iki? Ubu wasanga yanasinze, urabizi ni umusinzi wa mbere muri East Africa. Nawe uri Isirayeli, nta muntu ujya ukuvugira. Ubwo urumva ndi buhamagare nde koko? Allo, allo, mama, urankubye. Ubwo urumva koko ndi butahe? Allo. Ubwo barakwirukanye? Nese nicyo utabona, banyirukaniye amafaranga Urumva aho y'ishuri. gute na gute? Ngaho nawe mva imbere. Basi mbwira nkora iki se? Ah, basi mbwira ikintu. Ntacyo wamfasha. Umva nyine, mbwira nkora iki basi. Urabizi ntabwo nabaho nagufite, kandi nanabikubwiye ko reka nubwo utankunda. Umukecuru nawe ubwo byo ntabwo ubizi ko mukunda amahanga, umukobwa uri gukina nawe mwana. Urabizi ndagukunda Kevin, nubwo wanyaze rwose urabizi ndagukunda wowe. Ubundi wowe nakwita nka shoti mwana, urumva jewe wala mfite amafaranga, sibyo? Njyewe mfite amafaranga menshi Kevin, urabizi ndagukunda, sibyo? Njyewe bakwirukaniye amafaranga y'ishuri, hari 50,000 ufite kuri simukadi yanjye, sibyo? Njyewe ngiye kubikora mbiguhe igice, then twishyure ayandi ayo ngayo yamaze kuboneka. Ariko urabizi ndagukunda man, ntabwo wowe nabwo njyewe man, njyewe ntanagukubita amabara, wowe ntanakugurisha wowe n'umuryango we wanyu mukwishyura. Ndagukunda. Ntabwo utanga bakakwishyura amabara. 30,000 ufite. Niza kuri phone nkwereke. Umva se. Niza kuri phone mpamagare bahita bashyiraho n'amafaranga yose noneho birangira. Asa uri kubona ndi gukina nawe man. Ese ko bari kumbaza ikintu? Asa uyu mukobwa ko ubizi ko mukunda, uri kumushakaho iki man? Kevin, okay, calm down, calm down, sibyo? Ngiye kampamagare ashyire amafaranga, sibyo? Twishyure amafaranga y'ishuri, sibyo? Kampamagare twishyure amafaranga y'ishuri, sibyo? Nze mbanze nkwereke, ubundi banze mpamagare bashyire amafaranga y'ishuri. Allo. Yes papa. Ni umuhungu wawe. Nyine ndashaka amafaranga 100,000. Nayo kugura ibitabo nyine. Hari ibitabo ku ishuri badutumye. Harimo igitabo cyitwa AI n'ikindi cyitwa Chat GPT. Allo mama, bimeze bite? Natwe ni amahoro gakeya nyine, nubwo ndwaye ndi kwa muganga. Nyine ngo byagenze gute? Nari ndi gukina umupira nyine, mva ndahanutse nikubita hasi nyine, urwasaya ruracika. Ubu ndi mu bitaro, ndi kwa muganga. Nyine nkeneye 80,000 aka kanya. Hari ibyuma nyine banshyizemo, niyo mpamvu mba ndi kuvuga. Banshyizemo icyuma cyitwa consumable, gifashe nyababyeyi nyine kugira ngo itava mu mwanya wayo. Noneho hari n'ikindi banshyizemo. Icyo kindi nyine banshyizemo kindi bacyita plastique. Icyo cyo bakirambitse ku mutwe nyine, gifite ibiro byinshi cyane nyine. AI. No. Hari AI na Chat GPT. None icyo cyitwa AI, ikintu kikwereka ko kirimo n'ubwenge bwinshi. Nicyo perezida wa Kongo uriya bita Tshisekedi yakoresheje yigiramo. Yakigiyemo imyaka igera niba ari muri 3. None n'uriya w'u Burundi we byombi yabikoresheje ari bibiri, icyitwa AI n'icyitwa Chat GPT. Ubundi umuntu ugiye muri ibyo bitabo we ikintu ahinduka umuperezida. Iyo agize amahirwe make aba umuminisitiri. Shaka umuhungu waba umuminisitiri cyangwa perezida se. We nshyiraho 100,000 kuri simukadi yanjye, yayindi iherwa na 47. Noneho hakaba hari n'ikindi cyitwa théorie nyine, nacyo gifashe nyine ururimi kugira ngo rutagenda nyine. Noneho nyine 80,000 nyine nibyo bambwiye bikenewe kugira ngo nyine bamvure. Yego, noneho umurakura he nyine, mugurishe za hene umukara na musheru nyine, muhite muyanyoherereza nyine kuri nimero zanjye. Ariko hari n'ukundi kuntu mwabigenza, mukaba muyagujije, mukaza nyine kuza kuyabaha nyuma nyine mwamaze kuzigurisha nyine. Nyine nimumara kuzigurisha nyine urumva ngo warumva mvuze neza, hari ikindi cyuma nyine bari banshyizemo, cyo ni matériel nyine nshyashya bari bakinshyizemo nyine, nicyo cyari gitumye mvuga neza nyine. Nimwohereze babone uburyo bagura ibyuma bindi babinshyiremo nyine kugira ngo mpite nyine. Nshyiraho 100,000. Oya, kwa ko ntabure, oya, kwa ko ntabure byo. Hoya, ngenda kubwiza ukuri ko icyo gitabo ngiye bamaze kukimpa mu ntoki, ngenda gifite, ngende kukirambura gahoro gahoro. Kurambura gahoro gahoro, ngende kureba ubwenge burimo. Nagize n'ubwoba ahubwo. Nta kibazo, we yashyiraho kuri simukadi yanjye. Yego. Oya, kuko n'ubundi abaganga bari bambwiye ngo amasaha 2 ndaba nkize. Ngo amafaranga abonetse ngo naba nakize. Ngayashyire kuri nimero zanjye zandi zirwa ni 62. Sawa. Nice one. Yeah. Cyo nicyo nakubwiye. Cyo ntabwo mbikubwira. Iwacu barankunda, bampaye amafaranga y'igitabo. Icyo bita Kevin. Niba bita Kevin. Bashaka gushaka. Ubu akakohereza amafaranga 490 agusinya ibyo mu ishuri. Uvugisha ukuri ko utarimo kumbe? Ntabwo ndimo kubeshya, ngo nizo kwerekana. Ngo bishyuye. Bamwishyuye amafaranga y'ishuri, bamwe bamuhamagare aze bamuhe urupapuro rw'intoki. Ngo bishyuye iki gihembwe. Bari kumushaka. Nyine njyewe Bishyuye iki gihembwe. Yego, bamwishyuye. Bishyuye iki Kevin, gihembwe. ngwino tugende, njye guteka bashaka. Jewe noneho ubwo ngubwo turishyura n'igihembwe cya gatatu. Nishyura n'icya kane. N'umwaka wose. N'umwaka wose.